ndagusuhuje birumvikana ngo ayini kazo kurikira gona za White TV Rwanda gusa ngo sabe usubscribinge channel yacu kugira ngo cyo tubashe kugenda tubana umunsi kuwundi kumakora atandukanye by'umwariko avuga mu myidagadurano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda ufite White Studio kora filme documentaire nziza gashooting ubukwe graduation inama baby shower na bridal shower dugira amakadere meza kandi cyane tugafrutinga amafoto passport photoshoot izi yatandukanye iziri private n'iziri public tukaje na live stream ukoresha byiza byatuma umuntu streaming live ufite ubukwe bifuza wenda ko hari umugenzo wo mu mahanga ubukurikirana kandi mu mashusho ya HD hamagara White Studio ni kuri 0883 2869 ni White Studio muri rusange ni inkuru ibabaje yongiye ku yindi ibabaje nanone nyuma yaho ku munsi wo ku wa gatanu Rib itangarije ko yataye muri yombi Kwizera Olivier alias Gishweka uyu munsi hagiye hanze amashusho ya Olivier Kwizera ayo muri kubona ari guca inyuma umukunzi we na amashusho ashyizwe hanze na Radio TV 10 n'abanyamakuru ba Radio TV 10 bivugwa yuko ayo mashusho yafashwe mbere gato mu masaha ya mbere yuko Kwizera Olivier alias Gishweka atabwa muri yombi na Rib nyuma yo gufatanwa ibyo by'abagenge biri mu bwoko bw'urumogi namashusho muri kubona ubona rwose niba atari urukundo yari yasinze ibindi biyayura mutwe ndetse n'umukobwa bizihiwe gusa ayo mashusho aragaragaza nkaho bari mu ruganiriro bitandukanye no mu buryamo ndetse n'imyambaro runaka bari bambaye icyo gihe mu minsi yashize nibwo ku mboga nkoranyambaga hari umukobwa mwiza wagaragaye mu itangazamakuru abazwa kumukunzi we Olivier Kwizera impamvu nakoresheje imvugo kumuca inyuma cyangwa se guca inyuma nuko uyu mukobwa wagaragaraga mu mashusho yaka kanya byagaragaraga bisa nkaho yari mu munyenga cyangwa mu byishimo by'urukundo we na Olivier Kwizera ndetse n'akana ko mu jisho Olivier Kwizera yamurebaga ndatekereza ko atari mushiki se mubyara we yakaraga muri buri buryo bitandukanye n'umukobwa twari dusanzwe tuzi cyangwa tubona ugaragara mu itangazamakuru avuga ko ari umukunzi wa Olivier Kwizera amakuru nyesha Radio na TV 10 by'umwihariko umunyamakuru wabo Mucyo Anta avuga ko ejo ubwo yafatwaga ngo yafatiwe ngo hejuru hafi ku irebero ariko ngo yagiye gukorera ijisho wenda bisa nk'ibitandukanye mukuru na statement Rib yatangaje ndetse ngo icyo gihe umukozi umwe mu bo muri Rib wavuganye na Mucyo Anta niwe wamubwiye uko bimeze n'ibyo amufatanye ngo itabiri mu bwoko bwa 4G si 4G sinzi neza gusa sinzi niba ndi bugite igisebo gikomeye cyane ku mukinnyi ndetse bikaba uruhurirane rw'ibyaha n'amakosa inshuro zirenze imwe iryo yakoreye umukunzi we n'iryo yakoreye abanyarwanda n'igihugu muri rusange ryo gukoresha by'abwenge kugeza amaginga ya ibihari nuko uyu Olivier Kwizera yagiye gupimwa ibizamini ngo arebwe mu maraso ye harimo ibiyobyabwenge ubundi asanga birimo agakurikiranwa n'inkiko kurikira inkuru neza uve imuzi n'imuzingo uko operasiyo yagenze ndetse kugeza ngo naho nkuko mikesha inyarwanda.com ngo Olivier Kwizera ndetse n'abagenzi bagera ku 8 ngo baje gutwarwa na vigo zigera muri 6 z'abashinzwe umutekano binavugwa ko nyimwe ariko biturutse ku nkuru yakozwe n'umundi na Radio TV 10 bivugwa ko ngo umwe mu nshuti za hafi za Olivier Kwizera ari we wamuhamagarije kugira ngo abashe kuba yatabwa muri yombi nsaba nawe munyarwanda uri kudukurikira aka kanya mu gihe ubonye umuntu ukora ibintu binyuranyije n'amategeko uba ijisho rya rubanda ubashe kumushyikiriza inzego zibishinzwe z'umutekano mu gihe ari gutandukira arenga ku mahame n'ubundi cyangwa se ku mabwiriza atandukanye yishora mu byaha runaka bitewe n'icyo arimo bizakukanya ndongera nkwibutse ko
White Studio uri budomaka kwizo 1832 1869 urabukeneye ko tugukora film documentaire tugushutingira ubukwe tugushutingira graduation tugushutingira inama baby shower cyangwa se bride shower ukeneye ko tuguha amakadere meza kandi cyane ku giciro cyiza ukeneye ko tugufotora photo passport ukeneye photoshoot yaba iziri private ndetse n'iziri public ukeneye yuko tugukora live stream ukine gusoma inkuru mbuzanditse urasura wayeshatu akadomo white tv akadomo net kurikira inkuru irambuye ya Olivier Kwizera uko byagenze ku munsi wejo kwa kane kugira ngo abashe gutabwa muri yombi ndetse n'ibyakurikira urwego rw'igihugu rw'ugenza cya RIB rwateye muri yombi umunyezamu wa Rayon n'ikipe y'u Rwanda Amavubi ni Kwizera Olivier rumukurikiranye ukoresha ibiyo by'abwenge byo mu bwoko bw'urumogi uyu munyezamu yafashwe kuri uyu wa gatanu ni tariki ya kane kamenwa 2021 mu rugo rwe ruherereye mu murenge wa Kigarama akarere ka Kicukiro amakuru igihe yamenye nyesha ni inkuru nuko Kwizera Olivier yafashwe ari kumwe n'itsinda ry'abantu umunani barimo na murumuna we Hamza wigeze gukinira Bugesera FC ariko kuri ubu akaba nta kipe afite umuvugizi wa RIP murangira bahorera Thierry yabwiye igihe ko aba bafashwe bakurikiranywe cyangwa cyo gukoresha urumoge bakabafungiye kuri station ya RIB ya Kicukiro mu magambo yati n'urumoge bafatanywe akaba yarari kumwe n'ikipe y'abandi bantu munane barimo na runanira Hamza bari hamwe mu rugo rwa Kwizera kuri bafungiye kuri station ya RIB ya Kicukiro Dr. Murangira avuga ko aba bose bahise bajyanwa gupimwa muri laboratoire y'u Rwanda y'ibimenyetso bya gihamya byifashishwa mu butabera ni Rwanda Forensic Laboratory. Mu butumwa bwe yavuze ko bibabaje kubona abantu bakabaye bafatirwaho urugero aribo bakora ibyaha. Yibutsa abantu bose ko bakwiye kwirinda ibiyobyabwenge. Yongera ati abantu bakwiye kwirinda ibiyobyabwenge kuko hari ingamba zo kubirwanya kandi abantu bakwiye guca ukubiri nabyo birabaje kubona abafatwa nk'intangarugero abandi bareberaho aribo bafatirwa mu byaha itegeko 1668 akarongo kaberamye byo kuwa 30/2018 iriteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ingingo yaryo ya 663 ivuga ko umuntu wese ufatanwa urya unywa witera uhumeka cyangwa wisiga mu buryo bwa ari bwo bwose ibiyobyabwenge bito cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa nkabyo abakoze icyaha ibi yabihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo cya burundu ni hazabu itarenze miliyoni 20 itarenze miliyoni 20 ariko itarenze miliyoni 40 ubwo ni itari munsi ya miliyoni 20 ariko itarenze miliyoni 30 kubyerekeye ibyo byabwenge bihambaye Kwizera Olivier wazamukiye muri ekipe y'isonga amaze gukina muri quartier aho nubundi yarasanzwe aba mu Gitega y'umwe kuri Maison de Gene yakiniye isonga hagati mu 2011 na 2013 yamenyekanye cyane ubwo yakiniraga APR FC hagati mu 2013 na 2016 mu gikombe cy'isi cyabereye mu Rwanda yari umwe mu bazamu beza bari mu Rwanda discipline ye idahagije ituma adahabwa umwanya wo gufatira ikipe y'u Rwanda atangije imyaka 17 ni muri ya generation n'ubundi yaba Emery Bayisenge murayibuka Hausenga Imana Foste ba amwita gute yo amuzamu akiniye Rayon Sport Nzarura Marseille nabandi batandukanye nyuma yo kurekurwa n'ikipe y'ingabo ya APR FC mu 2016 yakiniye ikipe ya Bugesera FC umwaka umwe ahita yerekeza muri Free State Start yo muri Afrika y'Epfo mu 2017 akinira iyi ekipe kugeza mu ntangiriro z'umwaka w'ibihumbi 2017 mu 2015 nibwo yatangiye guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nkuru y'u Rwanda Amavubi gusa ntari mu ikipe yitabajwe mu mikino ibiri ya gicuti y'u Rwanda ndetse na Central Africa
Mu kuboza umwaka 2019 Kwizera Olivier yasinye ikipe ya Gasogi United. Ayi kisinyira kwikinira meza 6 gusa niyamazemo kabiri ahubwo yahise ajya muri ikipe ya Rayon Sport ari nayo kugeza amaginga yangaya ari kubarizwamo. Icyo gihe murabyibuka neza nabyo byateje urunturu mu hagati ya Kens ndetse na Rayon Sport by'umwihariko kuri uyu munyezamu Olivier Kwizera. Uyu munyezamu Kwizera Olivier mu minsi yashize mike rwose itari myinshi nibwo kuri radio ndetse na TV tele by'umwihariko mu kiganiro urukiko ubonye kureba ku myitwarire ya Kwizera Olivier byari mu mukino wahuje ekipe ya Bugesera Gasogi yego numva ari Gasogi ndetse na Rayon Sport ubwo banganyaga igitego kimwe kuri kimwe ku mupira yaravanye inyuma ya Sirifase awushibura urenze umukininga wuzanye muri Sirifase awushibura nabi biza kuza gutuma kuri koza kuri umukinnyi ekipe ya Rayon Sport ihanwa kuri penalty yatumye inga yitego kimwe kuri kimwe icyo giye mu rukiko ntago batinye kuvuga ndetse no gushyira mu majwi ko ibitera uyu nguyu gukora ibintu nk'ibi ngibi ari ibiyobyabwenge by'urumogi anywa cyangwa se afata uyu munsi Kwizera Olivier icyo kintu yagifungiwe ndetse yanagejejwe muri laboratoire direct afashwe ku itariki ya 4 kuri iyo tariki ya 4 n'undi yagiye gusuzumwa ibizami ngo bare mu maraso ye nibare mu rumogi amahirwe menshi hari nuko niba koko akoresha uru rumogi agapimwa mu maraso agasanga rurimo uyu musore hakabuza kariyeri ye y'umupira w'amaguru iraba yangiritse ugendeye ku itegeko nomero 68 akarongo kaberamye 2018 nibyo ku itariki 30 ukwa 2018 birababaje biteye agahinda kubona urubyiruko rwitwa imbaraga z'igihugu ndetse by'umwihariko abangaba umuntu yafatiraho icyitegererezo agafatiraho n'urugero babandi bashobora gufata ya mbere kugira ngo batange message yo kubwira urubyiruko kwirinda gukora ibyaha n'ibisa nabyo byose kwirinda gukoresha ibiyobyabwenge kwirinda ibintu nk'ibyo ngibyo byangiza urubyiruko ariho bafata iya mbere mu kwishora muri ibyo byaha murabyibuka ubwo coronavirus yazaga mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu mwaka 2020 abibyamamare nibo babaye abakangurambaga ba mbere mu gukangurira abaturarwanda kwirinda icyorezo cya COVID-19 impamvu ibi byamamare byifashishijwe nuko byari bikunzwe na benshi bikurikirwa na benshi byumvuga na benshi byari byoroshye cyane ko ubwo butumwa bwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bucengera mu bo bugenewe by'umwe kubinyuze muri ibi byamamare uyu munsi Kwizera Olivier yahagarara ku cyapa abwira abantu ngo urubyiruko twirinde ibiyobyabwenge biragoye kandi cyane biteye n'agahinda kandi cyane natunguwe nge no kubona inkuru yuko Olivier Kwizera atawe muri yombi impamvu yantunguye nuko ntago nari nzi ko Kwizera Olivier wakuriye mu gitega mu buzima bugoranye yitwa Gishweka ariyo wapfusha ubusa amahirwe yabonye n'impano n'igikundiro byo kuba yamuzamu mwiza mu gihugu muri byo komisi yashize nibwo mu rukiko bavuze ko yatorotse ekipe ya Rayon Sport agiye kwivuza akajya kudiringa n'indi ekipe nuko ari umuzamu mwiza ukenewe ufite akamaro ufite izina ufite impano murabyibuka muri cyane abantu benshi muri cyane baramyaga umunyezamu Olivier Kwizera
uyu mutipe yitwaye neza mu ikipe y'igihugu yitabirushanwa rya cani ubwo bagarukiraga muri kimwe cya kane cyo gihe bari batsinzwe na Guinea. Yabarwaga nk'umunyezamu wa gatandatu inyuma. Hari abana bavuze ati Kwizera Olivier rwose gishweka turashaka kuba nkawe. Kugeza uyu munsi nahamwa n'ibyaha namwe nuzongera gutekereza kwifuza kuba nkawe. Uswardi mutuye Yezu cyangwa se Uswakim ni umunyamakuru wa Radio 10 mu kiganiro zinuka niko mbitekereza. Yamenye inkuru ejo mbere yuko Rib yitwitinga aribaza ati mwiriwe neza Rib, nibyo koko mwataye muri yombi umukinnyi wa football Olivier Kwizera? Niba ari byo mumukurikiranye hiki murakoze. Cyo gihe Rib yasubije Osoki mugira uti mwiriwe neza Osoki, nibyo ko Kwizera Olivier yafunzwe akabakurikiranye gukoresha iyo nyabwenge murakoze. Hajo ibitekerezo bitandukanye ngira ngo tuganirire hamwe, ariko byumwe ariko mwana muto nawe muntu ukuze nta keza akava mu biyobyabwenge. Umurundi ni ubivuga neza ngo ni ibiyayura mutwe, biyobya ubwenge, bituma uta control, bituma ukora ibyo utagakwiye gukora. Ibaze kuba bibujijwe guteranira hano agafatanwa n'abantu munani, itsinda ry'abantu munani bari mu rugo iwe, noneho icyaha cya mbere cy'ukuba bateranye mu buryo butemewe n'amategeko bitewe n'icyorezo cya COVID-19, bagaterana bateranyijwe no kunywa ibiyobyabwenge by'urumogi. Ibintu biri too much. It's not easy to understand that issue for sure. Gusa ngo hari abo bitigeze bitungura, reka wenda nyuri no mu bitekerezo bimwe n'imwe byatangwa kuri tweet n'ubundi ya Oswakim mutuye Yezu, by'umwihariko ni nyuma yaho Rib yari maze kumusubiza muri rusange isa nk'imumaramatsiko. Hari uwitwa Jonas mugendererwa yanditse agira ati mu cyumweru gishize nibwo abagabo bakora mu rukiko bahoze bavuga bati Kwizera Olivier natisubiraho arimaragana habi ko akoresha ibiyobyabwenge cyane, bamugira inama yo kubireka none ageza aho afungwa ibyo azira. Wabyumvishe? Undi yanditse igitekerezo agira ati Osokimu nabwo wizera mu nda y'isi, uriya muhungu abafite kamera everywhere, sinzi impamvu atakubwiye ko nyiragongo iraruka, ahubwo igihe yarukaga anta mucyo rwose amakuru ayavanayo, ariko next time ntazibagirwe na y'ibirunga kuko nayo atuma matches zimwe zihagarikwa anta nemera. Undati ndibaza Kwizera afite ikihe kibazo, kandi icyo nzi cyo iyo yabwenge nicyo nkeka pe. Undati umwijuto uryana kurusha inzara, buriya ari kumva ngira inshuti mwemere atabarizwa ngo inzara itamuhitana akumva ko byoroshye. Ubu ni Kwizera Olivier gishweka bakiri kubwira wa mwana wabaye mu gitega wakiniye mezo do gene wazaga ry'imitwe yigishe ibisheke, uyu munsi arasubijwe abonye ubuzima, arubatse afite inzu, ntago afite umugore, arubatse afite inzu, afite imodoka, afite umushahara mwiza, afite recruitment nziza zimutegereje imbere, ariko ikiyobyabwenge cy'urumogi koko niba gikoresha nahamwa n'ibi byaha kiramwangiriza kariyeri. Undi witwa Mwizerwa ati ubagiye kurushya umusaza kabarebe ngo amufashe, Kwizera ara amaherezo bazamujyane iwawa nka wa wundi uhorayo. Sekana bafuse ati ibi byose urukiko rwarabihanuye, Karenzi Sam Taifa Axel Mwubakwe. Undi ati bubakwe ariko biranze banze kubumva tu
nako ntako batagize ngo babagire inama do ibyo bavuga ngibyo. Undati nako rutagize ngo urumugire inama ariko amatwe ari mu rupfu niyumva ubwo n'urukiko rw'imikino. Undati singombwa makuru abaye ati singaha makuru abaye kimomo narinzi ko ari nge wabimenye gusa ko akoresha ibyabwenge by'urumugi ati ngaho da Benjamin Gicumbi baryinyonza uyu muhungu koko araziriki rwose mutubarize ibye. Undati urukiko rwarabivuze none ibihembo ngo nukuvaho bakore channel ya YouTube tuzaza tubirebera live kabisa. Undati uramuhungu nawe mbona atazisazira pe ati uramuhungu nawe mbona atazisazira pe ibaze abandi bari guserebura insinzi none undi ari mu byaha. Uyu mutipe Kwizera Olivier nyuma ya pressure ikomeye yitangaza makuru ngo ndi butinye kubivuga ishobora kuba nayo yatumye uyu Olivier Kwizera dahamagarwa n'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ni bagenze barimo baraserebura insinzi kubitego bibiri byatsinzwe na Gwatubyaye Abdul ndetse na Jacques Tuyisenge we ubwe mugani wabangaba yari yibereye muri ibyo ngibyo nyine yafatiwemo ariko kuko niba ariko kuri guhari ko uyu munsi akurikiranyweho ntago arahamywa icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Hari amasomo akomeye cyane umuntu yigira ku nkuru yundi especially ya Olivier Kwizera ni nkuru ifite kwigisha umuntu ibintu byinshi bitandukanye kandi bikomeye. Icya mbere ni ukwimenya ndetse ukamenya n'ibyo ukora nabukorera bikagufasha kwirinda kugwa mu byaha bya hato na hato byakwangiza reputation yawe. Mu minsi yashize sinzi nge ikibazo kiri muri aba bantu twita ngaba star wa mugani zo stamina bavuga na handi bazikura tare muri byo byayura mutwe niyo mpamvu sanga umurakoze scandal niyo mpamvu umvaga muri kiko bavuga ati niyo mpamvu wabona gacengo acenga umukinnyi ntacyo bimubwiye ntacyo bimutwaye niyo mpamvu atanga igitego kabona ntacyo bimubwiye ntacyo bimutwaye abayuzi ya mafri mu mutwe niyo vuga ndi sinzi kibazo ufite mu master binaha mu minsi yashize nibwo uwitwa Musebeyi wo muri filime umuturanyi nawe yafatanywe na bagenzi be harimo n'undi nawe w'umushyushya rugamba bakurikiranywe kunywera urumogi iwabo babaga ku Kimisagara kusawe na magenga ya ngaya uyu Musebeyi we yararikuwe ntago afunze iri kuri station ya polisi ya Nyamirambo ariko right now yararikuwe ase koko mwabastari bacu mwe muri gishiki urugiruko rwacu rurabafatiraho irihe somo ki urugiruko rwacu bafatiraho. So ngayo nguko ayabo nubundi ngayo aya Olivier Kwizera ariko mwana muto wifuza kuba nkawe mu mpano nube nkawe ngo ukurikiranywe cyangwa se ukekwaho ibyaha nk'ibyo ngibyo byashyira ubuzima bwawe mu kangara tete white studio ifite ibyinshi bigiye bitandukanye filime documentaire ubukwe gushutinga graduation gushutinga inama gushutinga photo passport amakadre meza bibisha bo gushutinga brede shwa gushutinga private photoshoot gushutinga website wa akadomo waisha takadomo white tv akadomo nete gusoma makuru 0788 32 69 kuduhamagara tukakugezaho izo service kimirongo hirya gato ya station ya police gusa nkugana mu giporoso kuganda kaka yero bakanikira amagare naho dusanga tukakugezaho service zitandukanye n'indi dukora umunsi ku wundi nge nitwa Romeo Janvier mba mpari umunsi ku wundi bye Imana ibahumugisha.